Ntacyo bitwaye, turagushimiye nawe. Ati: "Ndagushimiye, mugore mwiza." Ati: "Kandi wakiriye urukundo rwanjye." Ati: "Murakoze kunyemera, turabashimiye, murakoze cyane." Marraine akwakire. Jeannette ati: "Mugabo mwiza, wambwiye ko unkunda, ndakubwira ngo ndabishimye, akebo nigeramo." Ati: "Nawe naguteguriye impano kuri uyu munsi mwiza w'umunezero." Ati: "Ibyo uzakunda nzabikunda, ibyo uzashima nzabishima." Ati: "Ibyo uzashaka nzabishaka." Ati: "Nanjye mutware mwiza naguteguriye impano nziza." Ati: "Impano y'urukundo ngukunda." Ati: "Harimo ikimenyetso cy'urukundo ngukunda." Ati: "Mugabo mwiza," ati: "impamvu nanjye nemeye urukundo rwawe," ati: "nuko nasanze uri umugabo mwiza wubaha Imana." Ati: "Warakoze cyane, ndagushimiye." Amashyi menshi cyane dushimire Jeannette nawe, murakoze. Wa mukobwa watwaje Charite impano abe hafi akwakire, niyo ngiyo ayikomezanye. Turabashimiye. Wa mukobwa abe hafi. Ababyeyi, umuryango mwiza, ababyeyi Jeannette akomoka Urukiryi, munyemerere mu byubahiro byanyu, papa na mama baze kuba hafi kugira ngo umukwe abanze abashimire. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo abana basanga ababyeyi, ariko kugira ngo izi mbuga nkoranyambaga muze gusanga haya amafoto, abatarahamenya muraza kujya mwandika www.jeannette.charite.com, musangeho amafoto yabo. Tubakomere amashyi, tubashimire ko bashyize ku rubuga rwiza. Papa, tambuka wigire hino, umukwe abanza abashimire. Umuntu ufite impano Charite yateguriye sebukwe abe hafi. Umuntu ufite impano Charite yateguriye sebukwe. Ati: "Mwana wanjye, ndagushimiye kandi akwakira umuryango." Wa mukobwa ufite impano Charite yateguriye sebukwe abe hafi. Papa, ahagarara hagati y'abana aho. Ikundira kwibera mu mahema yawe. Arakoze cyane. Ati: "Mubyeyi mwiza, ndagushimiye kuri uyu munsi wa none." Ati: "Icyubahiro ukwiriye." Ati: "Mutamirije iyi sine." Ati: "Mushimira ko mwabyaye Jeannette, mukamutoza umuco mwiza, mukamwambutsa, mwarakoze cyane." Jeannette, fataho kuri iyo nkoni, muyifate itambitse mwese, na Charite mufateho. Papa areba hano, tumukomera amashyi, tumushimira. Mwarakoze, ababyeyi beza, ko uburere bwiza mwatoje Jeannette, turabashimiye. Arakoze. Papa, hagarara hariya hafi iruhande rwa parrain. Mama atambuka yigira hino. Mubyeyi mwiza, Charite yambwiye ngo mubwire ngo umwana agira aho avuka akagira aho arererwa. Jeannette mwamutoje umuco mwiza. Tambuka ubanze uramutse abana, uhagarare hagati yabo. Ati: "Charite mwana wacu, turakwakiriye mu muryango kandi turakunezerewe." Ati: "Jeannette mwana wacu, turagushimiye ko yashesheshemo umuryango, wanze kugenda nijoro mu gihe werekejwe na korali z'imibu." Atugiye ku mugaragaro, umwana wacu, warakoze. Wa mukobwa ufite agaseke bateguye, umwegere. Jeannette ati: "Muryango mwiza, nanjye ndabashimiye." Charite, ngaho hereza, bagushyikiriza iyo mpano, uhereze umuti. Ati: "Mubyeyi mwiza, ndagushimiye, mwarakoze kubw'uburere bwuje ubwuzu mwatoje Jeannette, mwarakoze kubw'umuco mwiza mwamutoje, mwarakoze kumuha uburere bwiza." Ati: "Ndabashimiye by'umwihariko." Akoze umutima agasesekara ku munwa, natwe tugukomera amashyi, turagushimiye mama, warakoze kubw'uburere bwiza. Papa nawe yigire hino, abegere aho ngaho. Wa turebe hariya bafata iyo foto, tubashimira twese abanezerewe, tubakomera amashyi. Aba ni umuryango Jeannette akomoka Urukiryi, mwarakoze cyane. Mwisubire mu byicaro, murakoze ababyeyi. Reka sabe ababyeyi, umuryango mugari Charite akomoka Urukiryi, bigire hino. Papa yigire hino, bamutamirize ikamba. Wa mukobwa ufite impano Jeannette yateguriye guha sebukwe abe hafi. Ati: "Mwana wacu, turagushimiye by'umwihariko." Ati: "Turanezerewe kubw'uyu munsi." Hereza Jeannette, hereza Jeannette. Papa, hagarara hagati yabo. Jeannette, iyo nkoni muyifashe, muyifashe. Iyo sinde yihereza umutware wawe, uyisinde utyo. Mubyeyi mwiza, iyo ni impano umukazana yaguteguriye. Impamvu ayihaye umutware ngo ayimutamirize, umuco wa Kinyarwanda nta mukazana ukora mu ruhare rwa sebukwe, ariko baragushimiye ko mwatoje umuco mwiza. Mwarakoze cyane, turagushimiye. Uwo ni umuco mwiza uturanga, ni umuco mwiza wacu wa gakondo, ni umuco mwiza. Jeannette, yimuhereze nta kosa aho, yimuhereze nta muhano waba ukoze rwose. Muyitambike, mufateho mwese na Charite, dufateho twese. Turabashimiye, mwarakoze cyane, turabanezerewe. Mama nawe yegere hino kugira ngo nawe bamuhereze impano nawe bamuteguriye. Papa, hagarara hariya hafi ya parrain, ntujye kure. Ati turamushimiye, ati mwana wacu wese uje wisanga. Jeannette ati nanjye ndabashimiye umuryango mwiza, mwarakoze cyane, ishema nanjye no kuza mu muryango wanyu. Charite, mutware mwiza, mwarakoze cyane. Charite, fataho nawe, fataho nawe kuri iyo mpano. Turabashimiye, turakomera amashyi menshi cyane tubashimira mwe, mwarakoze cyane. Akuze umutima agasesekara ku munwa, ati turanezerewe kubw'uyu munsi cyane, murakoze, turashimye. Papa, begere nawe bafate iyo foto yanyu. Ababyeyi ba Jeannette, mwigire hino namwe, mugaruke hino bafate ifoto yanyu mwese. Kerere abe yitegura kugira ngo bamushimire. Kerere yitegure, yigire hino. Kerere yitegura, nyirasenge wa Jeannette nawe yitegura. Babyeyi beza muhagaze aho ngaho, mu Kinyarwanda turavuga ngo muri ba mwana ariko ntimuzitane ba mwana. Bivuze ngo kuba muri aho ngaho muri mu bantu batumye natwe tuba turi hano, mwarakoze cyane. Abanezero tubakomeye amashyi, turabashimiye, murakoze, turabashimiye ku mpande zose. Mwisubirire mu byicaro, murakabyara. Reka noneho sabe Kerere niba ari hafi yigire hino ashimirwe, ndetse urakoze cyane, turagushimiye. Mukecuru nabaretse, mama uretse kuza wowe naje mpaciye umwanya, uba wicaye aho hafi, uba wicaye aho hafi. Jeannette agiye kubashimira, ati turakwakiriye umuryango wacu, turanezerewe, ati warakoze cyane, ati muvandimwe, ati turagushimiye kandi ku ntambwe uteye, warakoze cyane. Impano ya Kerere muyimushyikirize. Kerere, hagarara hagati yabo ureba hano. Ariko Kerere tumukomere amashyi, tumushimire, yambaye neza nawe rwose, bambaye neza. Yes, biragaragara ko Imana iri mu kazi. Turagushimiye no kuri kw'Imana. Jeannette ati ndagushimiye muvandimwe, ati wambereye inshuti, wambereye muvandimwe, ati ntabwo nabona icyo navuga kuri uyu munsi wa none, warakoze cyane. Jeannette ati nanjye ndanezerewe ko mwanyakiriye mu muryango, murakoze cyane, turabashimiye. Amashyi menshi cyane ku mpande zose tubashimira. Kerere ati nanjye ntabwo ari ibyo gusa, ati nabateguriye impano yo kubashimira, ati muvandimwe, ati hagarara ureba hano, hagarara ureba hano handi wari uri aho, ati mufateho kuri iyi mpano nabateguriye, ati muzagire urugo rwiza, uturwe gutunganirwe, urugo rwanyu ruzamutanga imbavu, mwarakoze cyane, turabashimiye. Ngaho wisubira mu byicaro, mukecuru nyogose.